nagize ibyago baje kudufata bamwe mu barimo bafungiwe I Kigali abandi nkanjye banjyanye igako nta uburu ko agiye uko abana naje gukizwa n'umwe mu basirikare twiganye mwariganye twariganye ajya mu seminari njya mu normal dukomoka hamwe mu rugo twarahuraga yari inshuti cyane ikomeye cyane no kumushyingura nagiyeyo nibyo pe yagukijije aterera aho hantu aho ngaho barahageze hari mu gihe cy'amasaka nk'ubu ngubu hano hirya igako uyi igako nagezeyo niho yari ari nyine niho yagukirije ye niho yari yari na chef wa sirote noneho ubwo ngubwo umwe mu basirikare yitwaga Gisingira Umpatse yaradukurikiraga mu ishuri yari yaranyoye ikigagi wanjye b'abahutu aje kubabwira ko inyenzi zateye donc inyenzi zari zateye ino zitera no mu Nishiri ni muri Nyamagabe yo ikimenyetso se cy'uwo musirikare bagishyize barabizirikanye ngo cyangwa bamwubakiye nkaga baramwubakiye bashyizeho na munima ahubwo muzabwira cyo kwarebera hari ahagana itari inyenzi hari umwe ahubwo mu bwo twari twariganye ntiyamenye iwanjye nari ntuyikanazi duhurira I Nyamata inyenzi zari zifite imbunda ariko nkeya ntabwo zari nyinshi zigeze igako zashoboye gutwara imbunda nyinshi zariyo igako hari mu kigo cya gisirikare hari ikigo cya gisirikare naho hari ikigo cya gisirikare uwo murego rero yari umwe mu twiganye n'ubwo umuhungu wariho twamushyingiye n'umukobwa wacu umuhungu watuye hehe umuhungu watuye umusirikare wabaga mu ngabo zo kwa Kayibanda ngo tuzite zari ingabo z'u Rwanda yego witwaga Ruhashya bakaza kumwita Ruhashya Inyenzi ibye bite hari cyo biziho epimake ahubwo epimake yari irwamagana nge ndi muri enteri rurindo niba ari umunyeshuri muri CTM Ruhashya bavuga ko ari Ruhashya n'isure n'iryo mbere ry'izina ryariho niryo ryariho mbere iryo ryariho mbere noneho akandi kantu bavuga ngo inyenzi zitera icyo gihe mu Bugesera yego zari zifite hari ahantu hano mu mujyi wa Nyamata zashinze idarapo ryazo hari icyo biziho naho ngaho kwa bwa nkuko harahari n'ubu ngubu ubwo hari hacururiza nde twatangira dusuhuza abakunda ibiganiro byacu yego tuganira byinshi byubakiye ku mateka y'u Rwanda tukabona abantu bakuru nkamwe bakatuganirira abato bakagira ibyo bamenya n'umukuru wibagiwe nawe ukamwibutsa reka tukwakire ubanze utwibwire hanyuma dutangire ikiganiro yego yego nitwa Munyankore Yohani Baptiste mfite imyaka 81 navukiye mu karere ka Gakenke nzi no muri 59 ibyabaye mu Rwanda byinshi ndabizi cyane cyane mu itero byagiye biza mu Rwanda n'intandaro ya Jenoside ibyo ndagerageza kubibabwira muri makeya nta nubwo turi bujye kure wenda mbere gato y'uko twinjira muri ayo mateka ibiganiro dukunda kugira n'abantu bakuze nkamwe naho tugira tukagera mu kuganira bisanzwe nk'umuryango yego ntabwo twaganiriye rero tugira ibiganiro byubakiye kuri za nzu inzu z'abanyiginya abega abazigaba wowe nk'umuntu mukuru ibyo bintu ujye umenya igisekuru cyawe kuri atwite ndi muzehe warunaka ndabizi tubwire noneho urinde wande Munyankore wasekuye Nyarwamurima Rwandiyunze yabihusi yabaguma yamugogo yaruzitiro ya Mpyisi ya Sagisengo ya Nzuki ya Ruganzu Ndori yampaye mu 1500 na Ruganzu Ndori wa Rwanda yero cya Matare ndi umwe muba wa 12 kuri icyo gisekuru wa 12 uvuye kugera kuri Ruganzu Ndori Ruganzu wa kabiri Ndori eh Mungu wa cya Matare eh
umwami wa 14 non ubwo umunyiginya mu inyiginya w'umuganzu w'umuganzu irahamye reka noneho twinjiye dukomeye tuganire tugere mu Bugesera wavuye mu karere ka Gakenke muza mu Bugesera reka twe gutinda ku mateka yo kuzanwa mu Bugesera ntabwo mvuga birebire ndabivugaho biki ubugaho bikeya ubundi tubwire nyirizina byatuzinduye kucyitwa ibitero by'inyenzi haba mu Bugesera muri 1962 n'ikindi cyabaye mu 1966 cyo muri Shiri ibitero by'inyenzi 1963 yee ni 1961 ndetse nibyo ngaho heraho ngaho tubwire ibyo bitero Donc naje kimwe n'abandi batutsi bitewe n'intandaro ya genocide bashakaga gukora byatewe rero intandaro yaturutse kwitanga y'umwami mu Mutara Rudahigwa wa gatatu icyo gihe bamwe mu batutsi baruwe nabi bavuga ko ngo aribo bishe umwami kandi yarishwe n'abazungu aguye Bujumbura kuri 25 z'ukwa 9 muri 59 ari ngo yatanze icyo gihe bagerageza gushaka kwimika umwami abazungu baranga ariko bakugahato umwami ari imikwa ari we Kigeli Ndahindurwa Yohani Batista yimikwa n'umwami icyo gihe bimikaga umwami biterutse kubiru abiru n'abatutsi bafashaga umwami mu muco wacu wa Gihanga uwo mwiru yitwaga w'umutsobe yitwaga Kayumba akomoka mu batsobe bo mu karere ka muri paruwasi ya Rwankuba noneho icyo gihe rero iyo ntandaro y'abatutsi yo kubaza nino bashatse uburyo bwose bwo kuvuga ngo umwami yanzwe n'abatutsi basenya amazu baratwikirwa noneho abariho icyo gihe benshi bahungira mu maparuwasi icyo gihe yitwaga za misiyoni zari zitarafata izina rya paruwasi noneho baze kutubaza aho twifuza kujya tubagana ko abenshi uko tutazi aho bifuzaga kudushyira noneho ye n'undi mugenzi wanjye w'umwarimu witwaga Ruhigisha Karawudiyani yaguye mu Gisaka muri paruwasi nkuru ya mu Gisaka yo hirya igana za Rusugumo Nyarubuye bo baratubwira bati bamwe batutsi twari kumwe kuri janja bati mugende mujye kuturebera Ubugesera bashaka kuduciramo abapadiri barabyemera noneho mu museso umuzungu witwa Domani arazira ababwira ati nibagerayo bakareba uko ameze ntibaze gutuma bene wabo bajyayo nimujyane ku gato ubwo rero baduhitishamo twifuza kujya bamwe muri twe bagiye i Buganda abandi bajya muri Congo abandi batuzana i Bugesera nibwo twaje rero muri 1959 ishira noneho ubwo tugeze ino nakomeje umurimo w'uburezi abandi bakomeza ntabwo bakomeje kereka abagoronomu ariko abari abashefu n'abasushefu ntabwo wongeye gukora noneho bashaka uburyo bwo kudukoresha imirimo twebwe twari twisanganywe abandi bashaka uburyo bwose bwo kubakoresha kugira ngo be kuzagira ibyo yaburana n'iby'iwabo nibwo bashatse aya mapiste bashaka amaparcelle bakajya babaza abantu baturuka mu karere kamwe abandi baturuka mu karere kamwe bakajya babashyira hamwe baje gukora erreur icyo gihe abarimu badufata bafata kuva Nyamata Maranyundo
batuganisha turangirize kanazi noneho basanga abana bagomba kwiga byabaye ngombwa rero ngo tujye kwigisha ngabunga za nyirarukobwa za cyugaro za kibungo batujyane tukajya tuza n'amakuru hanyuma nigishe nyirarukobwa nigishe nyamata nigishe cyugaro nigisha muri ngenda finalement kurangiriza hano icyugaro niko rero twese twagiye bari abarimu bakomeje kujya bigisha batyo bamwe basigara nyamata abandi tucirwa aho ngaho hose bagiye badushyira noneho kubera ibyo ngibyo rero bamwe mu batutsi baje kunanirwa gukora n'imirimo ibaye myinshi kandi mibi bamwe rero bashaka uburyo bahunga iyo mirimo ubwo nibwo habaye muri 1961 bamwe mu bari baracikiye I Burundi bagaba igitero igitero cyaturutse inyenzi zitera mu Bugesera hari hapfuye umuntu witwaga Cedric wo mu Ruhengeri yari député noneho bati nta kundi n'abatutsi azize 1963 nabwo zongeye gutera inyamata si ukwisha abantu baratsemba pe bizwe n'ibisiga byo mu ishyamba rya Nyamata umwe mu bashefu mukuru witwaga Kamari yarahaguye ari kumwe na nyirarume wanze kumuvaho n'abandi bantu bageze kuri batanu baguye mu ishyamba riri hari iruhande rw'inyamata ukomeza ujya hariya kuri apebu no kuri ya shuri rya no kubitaro noneho ubwo abarimu barafungwa nkanjye icyo gihe nagize ibyago baje kudufata bamwe mu barimu bafungiwe I Kigali abandi nkanjye banjyanye igako bafatiye n'abandi baradufata baratujyana bagenda barubanura bamwe bo bajugunya bajugunya nawe njye nkuzize ko ndi umunyiginya kandi kwaba basanze iwanjye hari umuheto ngo nta kundi umunyiginya afite umuheto n'inyenzi baranjyana nicyo wageze igako cyenyine nta uburi uko agiye uko abana naje gukizwa n'umwe mu basirikare twiganye umusirikare muramuzi mwaramwumvise yaje kuba inkotanyi ariko yarabanje gukora ibintu bitoroshye mu Rwanda witwa Kanyarengwa Regisi mwariganye twariganye ajya mu seminari njya mu normali dukomoka hamwe mu rugo twarahuraga yari inshuti cyane ikomeye cyane no kumushyingura nagiyeyo nibyo pe yagukijije aterera aho hantu aho ngaho barahageze hari mu gihe cy'amasaka nk'ubu ngubu hano hirya igako uyi igako nagezeyo niho yari hari nyine niho yagukirije ye niho yari yari na chef wa sirote noneho ubwo ngubwo umwe mu basirikare yitwaga Gisingira Umpatse yaradukurikiraga mu ishuri yari yaranyoye ikigagi wanjye noneho ambonye nari nafashwe n'abajida nawe uri umwajida aragenda ajya kubwira ari Gisikanyarengwe ati munyankore bagiye kumwica batati imbere yanjye bari bafunze mu maso bagiye kurasa noneho aje ku kanya bati uyu mugabo twasanze aryamanye umuheto dusanga mwirangamuntu ari umunyiginya twanga kumwica kuko ari skandali twajya kuba dukoze aho ngaho tuza kumwicira aho ngaho yabajijwe mu kajwi gatoya ati umututsi wese akwiriye gupfa mwamubajije ibyangombwa arabibura nibwo nambwiye nti mu kapiteni puis-je me défendre ati rwose nti umuheto basanze abaturage twasanze ino baratubwiye ngo dushake ibyo kwirwanishaho nti uwo muheto nawuguze ariko kuwukosha nti sinigeze mva ku kazi nabaga ku kazi ko ari n'ikimenyetso cy'uko numvi yabo nasanze ino nti nabaga ku kazi bati bamubajije ibyangombwa arabibura nti ndabifite ndabibereka bati bon bati nimumuvaneho ako kanya amvanaho ati rero nti
ubwo nyirumaze yambwira ati ku mugwe ngo nagende nibagira mu nzira bakamwica ko tutabimenye warize nkamujyana ati no mu mujyane mu mugezi w'ejo nzaza kureba ati hari cyo wafata iki kinyobwa ntoya nkamujyana abonamwe amafaranga 500 yarampaye ati ejo nzaza bon baranzana nari ntuye hariya hafi y'umudugudu wa Rwakibirizi hakurya Kanazi bangirije aho ngaho bafata abandi barimo bari aho ngaho bati twebwe uradushakira icyo kunywa nta n'amazi yari bani nk'ubu nuko noneho cyakora hari umugabo gakunge w'umuhindiro tugeze ino ahise agura urutoki yari yahishije urwagwa anyohereza mu gacuma hari undi mugabo witwaga Sebigabiro Ananiya yahishije ikigage anyohereza ikigage mu gicuma baragiye bafashe abarimu barabajyanye Rwakibirizi bajya kuvoma kubavomera bafata abakobwa bafata abagore sinakubwira babakora ibyamfurambi mu masaha sita z'ijoro tugiye kubona tubona bo baraje nimwakire ka gafunguro mwansabye ngo tu ibyo twari gukoreye si bikeye baragenda abarimu bahezeyo isa munani z'ijoro nibwo twagiye kubona tubona baraje nabo noneho nzanira ka kayoga turasangira nuko turara aho ngaho ndokoka niyo ubwo ugaho ni muri 20 na kangahe muri 63 yampaye bon noneho mu gitondo saa 3 nagiye kubona n'intuye hafi y'umuhanda mbona ijipe iraje naho ngaho umwana w'umukobwa ukurikira imfura yanjye yari igitamba mbuga nuko bibatonera ibishyimbo umugore nuriye mwari muri twa Dominique twari kumwe ababyeyi be bamaze gupfa na nyina igihe umubyeyi Matisimu ni mwene wacu Dominiko ni uwuhe Dominiko muri inde habi atuye iruhande rwa Beka bari batuye hariya Karambi ahagana Karambi hamwe n'abaniseti n'uriya muhungu wigeze gukora ku rwibutso umwe n'igitore nawe bon nuko bageze aho ngaho abo barimo noneho baraje nabo baramusuhuza ambwira bati nimukomere ati mwihaganije kureba ko wageze n'amahoro arongera abona mumfaranga mbwa ibihumbi 500 arabimpaye bon arataha munyankuru isigaye aho ngaho icyo gendo koka niyo kimwe na bamwe mu barimu basigaye bari bake cyane hasigaye iyo twarukunda kuvuga abandi barimu bose bari babajyanye kubafungira i Kigali baza kugira amahirwe umupadiri bose umupadiri w'umufaransa witwa Padiri Albert yakomeje kujya agashahari kabo abafite abagore akajya kabaha nabo akabohereza udufaranga n'utwenda twabo aratubashyikiriza nuko mu bafunzwe rero hari umusaza rwa murima se witwa Regisi ugitanga amateka yari Regisi abarugira yaguyemo n'umugabo Ndangizi Fidele w'umutsobe w'umubona nawe yaguyemo hari uwitwa Jugutta François yatuyere ku Kibungo nawe yaguyeyo noneho hapfuye rero icyo gihe abantu benshi hari hashokotse abantu babiri Hitimana Grégoire n'uwitwa Gapagasi Grégoire yakoraga mu biro hariya kwa Padiri na Gapagasi yaratuye hirya hariya nibo bari bararokotse barokokeye i Kigali bagaruka ino ejo bundi bose barapfuye ye noneho icyo gihe inyenzi zateye mu ishiri nako umukaporari witwaga Nyandwi yapfuye yirukanka aturutse ishiri azi butari kuburira bene wabo agwa mu nzira nawe amugira ikimenyetso cy'urwibutso ko yakoreye igihugu yaje kubagwira kuri iyo leta yabo ubwo nuko uko yaraje kubwira bene babo bande babahutu aje kubabwira yaje kubabwira ko inyenzi zateye donc inyenzi zari zateye ino zitera no muri shiri bon shiri ni muri Nyamagabe yo ikimenyetso se cy'uwo musirikare bagishyize barabizirikanye ngo cyangwa bamwubakiye nkaga baramwubakiye bashyizeho na munima ahubwo muzabunisa cyo kwarebera hari ahagana ibutari ibutari yampaye ibutari ni umwe kaporari wemewe wakorewe yemewe igihugu
baramwibuka iteka kuko yaje kwepfu yaje kandi kuvanshiri kugera ibutani hari cyane yaje kuzira kugwa gusa ananiwe bon muri 1963 zarateye nabwo hapfuye benshi cyane harimo Mulisa wari su chef yari yasimbuye witwaga Karima wari chef mu Kibali wo muri mu karere ka Gakenke ubu ngubu nawe baramwishe bamwiciye Nyamata n'abandi benshi yari Inyenzi nubwo yari Inyenzi yari yaratuye nkatwe twese yari ugeze kuri umututsi baramwica gusa baramwica ngo nawe ni Inyenzi ngo yazicumbikiye Mulisa wari su chef yicuba Nyamata icyo gihe muri 1963 hapfuye benshi cyane abo twahungiye abo twasanze ino babanje kutwishongora ngo nta nke twari dutunze ngo koko umuntu yaturuka aho ngaho ari umututsi atunze ngo akabaho nta nke afite icyitane 1963 inka zose baraziri barazifashe zabo barazirya cyane rwose nibwo bahise nabo bahunga bamwe mu batarapfuye bongeye guhungira I Burundi '73 hapfuye benshi abanyeshuri benshi bo mu masogonderi no muri za universite ndetse n'umunyakibanda bose no mu mafureri bose barafashwe barafungwa baricwa abandi bashobora guhunga bamwe bageze I Burundi Uganda nahe bashobora gukomeza kwiga bamwe ndetse bashobora gukomeza kujya n'umunkotanyi bamwe bari ubu ngubu bon turakomeza noneho muri 1992 ahubwo turagira muri 1992 kugira ngo utubwire nk'utuntu tw'udukoryo cyangwa utuntu tudasanzwe Inyenzi hari umwe ahubwo mu bo twari twariganye ntiyamenye iwanjye nari ntuye Kanazi duhurira I Nyamata duhuriye I Nyamata ati uraho ntindaho uracyari umwe ntundi umwarimu iwawe ni amahirwe niyo nagize bari bakomeje bagiye hariya ku ruzi ati rero nti ati ngaho fata umuheto n'umwambi ati udufashe ati turateye ubwo bari bafashe gako baje kugera ku ruzi niho banishirijwe ubu ngubu rero witwaga Murego twari twariganye muri interine Rulindo hanyuma ajya ku Kicukiro aza muri gihe bafashe we aracika ubwo ni muri itandatu itandatu na gatatu mu gitero cya mbere cy'Inyenzi mu gitero cyaciye mu Bugesera none se Inyenzi zabaga zifite imbunda Inyenzi zabaga zifite iki Inyenzi ni uko igitabo cyanjye kimwe kiri uriya mukobwa niwe gifite Josiane Inyenzi zari zifite imbunda ariko nkeya ntabwo zari nyinshi zigeze igako zashoboye gutwara imbunda nyinshi zariyo zishobora ko hari mu kigo cya gisirikare hari ikigo cya gisirikare naho hari ikigo cya gisirikare niho nicyo kiba icyo gihotenye zarahatsinze Inyenzi ubwo zarahatsinze zirakomeza zatsindiwe hariya ku ruzi ku Kagera nuvuga ngo icyo kigo cya gako bari bagitwaye se bari bagifashe bari bagifashe rwose bagezeyo rero nibwo abasirikare bo mu Rwanda baje ari igitero cyinshi banesha abo ngabo kubera imbunda nke bari bafite niho bari bamaze kubagwira barwa muri mana nabo bafatwe muri ibyo bitero bagenda ngo bagiye gutabara Inyenzi ngo umwami yatsinze niho rero bafatiwe abo bose bafata babajyana I Kigali nabo barimo nibo bagendeye niho bagendeye uwo Murego rero yari umwe mu twiganye n'ubwo umuhungu wariho twamushyingiye n'umukobwa wacu umuhungu watuye umuhungu watuye
atuye donc ugeze kuri za kuri ministeri hakurya Kigali ye hari ahantu hasi nibagiye uko hitwa hari abantu benshi bo bakiri batuye nibagiye uko yitwa ariho n'abana be n'umugore we yitwa Angelica Kaboyi Kaboyi ari mukuru wanjye ari muganzu niwe twe yaguye hariya muri bya muri bya bitero byo muri 1994 turacyari ku Nyenzi yego ubundi kera bavuga ngo bambe mu busanzwe umuntu avuga ati inyenzi ibitero by'inyenzi ibitero by'inyenzi ahubwo tutaragira mu kuneshwa kwabo ngo twumve nimba hari icyo uzi niba baratatanye cyangwa barafunzwe cyangwa barishwe bakaburirwa irengero tutaragira aho ngaho umusirikare wabaga mu ngabo zo kwa Kayibanda ngo tuzitize ari ingabo z'u Rwanda yego witwaga Ruhashya bakaza kumwita Ruhashya Inyenzi ibye bite hari icyo biziho epimake ahubwo epimake yari irwamagana nge ndi muri ntere Rurindo niba ari umunyeshuri muri CTM Ruhashya bavuga ko ari Ruhashya imisure n'iryo mbere ry'izina ryariho niryo ryariho mbere noneho baze kuvuga ko ari Ruhashya Inyenzi mu batsinze izo nyenzi yari mu gitero cya kabiri cyabanje hariya ku ruzi we rero nawe ni umutobe w'umunyamuhungu nari namuzi yari afite na murumuna nawe witwaga Ludoviko wari uvuze ngo bamwitaga umututsi utari indyarya kubera kuko yayobotse leta ya mbere reka tumve tajyari ku bitero by'inyenzi yego akandi kantu bavuga ngo inyenzi zitera icyo gihe mu Bugesera yego zari zifite hari ahantu hano mu mujyi wa Nyamata zashinze idarapo ryazo hari icyo ubiziho aho ngaho kwa Bwankuku harahari n'ubu ngubu ubungubu hari hacururiza nde nta munyinya muhabona wageze mu mujyi wa Nyamata neza umunyinya donc hepfo aho ngaho gatoya niho hari kwa Bwankuku niho bari bashinze idarapo byari ifite iriye barase ubu dufite sindyibuka ntabwo ryibuka ryibuka ariko byabayeho bari bafite byabayeho twaranaje ubwo ngubwo na Dominico turirabutswe kuko bari bagiye dute ntibyazo ntawe zishobora reka twisurire imuhira kwa Bwankuku rwose ryashinzwe hanyuma se nta buyobozi bashyizeho se byibuze ngo bavuge ngo bashyizeho idarapo bashyireho n'ubuyobozi byibuze oya ntawe ntawe rwose ntawe icyo gihe hari abasirikari bamwe baririnze ariko sinzi abari bo ariko baraje bari icyo ntazi neza niba ari abasirikari b'u Rwanda barivanyeho niba ari ab'inyenzi baritwaye sinzi ariko aho simazi neza ariko hari mu mujyi barihari rihari kwa Bwankuku amahinguzi ko byari byakomeye byari byakomeye n'ukuri byari byakomeye none se baje kwicwa barashira bamwe barashwiragiye bajya mu mashyamba barangiye barashwiragiye umwe numvise uwo mu Nyenzi wafatiwe ku ruzi hariya uwo baje no kumujyana ageze i Kigali arabatoroka izina rye sinzibuka ariko ngo yaratorotse abandi bakwiriye imishwaro sinzi niba hari abapfuye ariko bakwiriye imishwaro benshi bayasubijeyo cyakora bamaze iminsi bagihungira muri twebwe ibyo twakomeje kuzira rero ngo twari bacumbikiye patrebe hari ingaruka zabaye se ku bitero ku bitero byo muri by'inyenzi byo muri 1966 i Bugesera aho byabagezeho gute icyo muri shiri cyabagezeho ingaruka bwoko ki iyo zateraga aho zateraga hose umututsi we yabaga hose yafatwaga nabi kandi muri 1966 rero zari zateye ari nyinshi icyo gihe rwose niho nababwiraga ko abatutsi bene aha ngaha baravuze ngo nta kintu twagiraga none inka zabo nazo zose barazinyaga barazirya noneho nibwo bamwe batorotse
abandi baratugarukiye batisha bati koko namwe mwari muzifite bati biragaragara doze ari zose barasimase barasimase tugeze cyane kabiri eh cyane kabiri hari maranyundo hose bara donc hari hafashwe n'abasirikare maranyundo harukotse amasiterane imo kanzenze ntarama na kibungu ahanga kuko abo binyamata bamwe bashoboye guhungira ino nabo hakurya imusenyi bahungira ino bose tugerageze kwirwanaho batukagira urindo icyo gihe hari umu sous-préfet na préfet sous-préfet yitwaga Bagambiki nubu ari mu kibazo araburana hari mu sous-préfet yitwaga Karera ukarera François twariganye ubwo baraje bamwe batutse tuza tuhungira ahangaha aze gukoresha inama niramwihishaga ngo atambone warabaje ati nta muntu waba anzi ahangaha njya hepfo harya muntu uzenjye kwihisha ngo atambone none bareba ngo abatutsi ntibajya ukwabo abahutu ntibajya ukwabo barebe uko bangana bati tujye kubazanira abasirikare bo kubarinda nawe ukumbi bagira ngo barebe umubare w'abahutu bahari n'abatutsi uko bangana noneho basanga abatutsi ari bo benshi noneho bati nimukomeze mugumeho ngaho tujye kubashakira abasirikare bo kubarwanaho bon ubwo rero baragiye aho ngaho umuzungukazi witwa Lokatori wigishaga familiari Nyamata yaje kubigwamo azira ko yamenyesheje amahanga ipfa ry'abatutsi baranamwishe na Musenyeri Nsengiyumva Shovek yari yaravuye aho ngaho aje kumwiyama na leta yari yaje kumwiyama ngo bareke abatutsi ye kubaha amazi yo kugira ikintu abafungurira yo kubacumbikira Urukatori yari umutaliyani kazi yarahaguye azize ibyo ngibyo bo ubwo prefe Bagambiki na sous prefe Karera n'undi witwaga Gakuba nibo bari ba prefe ya prefetura ya Kigali abo bose rero inka hakurya ngaya imusenyeze yararibwaga tugerageza inaha ngaha kubereka twarageye tugera hariya kuri aho bita CND hariya aho bita CND twereka Bagakuba na Bagambiki tuti ntimureba ziriya nk'aba bica yego bica ubwo abo rero bo hakurya imusenyi na Rulindo bahungira ino icyo gihe twari n'abahutu bacu bamwe bari bakidufiteho imbaraga bakiturwanirira ariko bamwe bagezeho barabahinduka donc yahungiye donc Ntarama uwo muzungukazi rero yarashwe Musenyeri Nsengiyumva havuye nguye kugira icyamarira abatutsi bari bahungiye kuko ari abagani Burundi bose hari hafashwe reka rero mbanyuriye mu muri mateka yo ya genocide Habyarimana amaze gutanga amaze gupfa apfaga umwami we ntiyari yako yatangaga umwami hari ku itariki ya gatandatu nijoro nibwo tumvise ikintu kihonda hasi njye nanahageze iyo ndege nayibonye nagiyemo hari ubuko nari nagiyemo ndahabona wari Kigali oya sinari Kigali nahabonye nyuma wagiye nyuma urayibona ndege ndayibona ndege Perezida Habyarimana arapfa none urupfu rero rw'abatutsi n'abandi batagenzaga nkabo ribagahuma muno indege imaze guhanika radira rivuga iboroga ngo ntagire umuntu uhaguruka uviwe ubwo rero habwirwaga abatutsi n'abahutu ngo nibatangire ubwo abahutu bahabwa inzira
bwo kwica uwitwa umututsi wese n'undi utaragenzaga nkawe. Bon ubwo itariki ya karindwi kwa kane 1994 ahitwa Nyamabuye hirya y'uyu musozi haratewe ubwo ni itariki ya karindwi kwa kane umututsi witwa Chandari arahagwa. Bon ku itariki ya 8 kwa kane uyu musozi hakurya ya Kibungo irafatwa abarokokaga bose bazaga Ntarama bazaga ahangaha Kibungo muri Ntarama irashye abatutsi bahungira Ntarama umwarimu witwa Kazimbaya baramurasa araswa n'abasirikari n'abasirikari b'u Rwanda Kazimbaya Canisius yari direkiteri w'amashuri icyugaro nyirakobwa noneho itariki ya cyenda urabifata itariki ya cyenda y'ukwa kane 1994 Ntarama iraterwa abanyiramatuntu nabo bari baje ahangaha Ntarama iraterwa noneho Kayenzi hakurya ahangaha nayo iraterwa haguye umuntu witwa Bandora abana babiri b'abanyeshuri hari uwitwaga Muzeza yigaga mu seminari hari undi Ndekezi yigaga muri koleji bagiye gutabara bagira ngo barwane ku batutsi bari bahari ubwo ni ku itariki ya cyenda kwa kane koleji ni yahe ye ni koleji mburabuturo yigagamo ye bon Kayenzi rero urafatwa noneho Ntarama tugerageza no kurwana pe icyo gihe igitero cya mbere n'icya kabiri twarabanesheje bon ndetse twashoboye no gufata imbunda muzo bari bafite niyo uriya mwana abarugira tubanishijeho ye bon undi mwana wari mu basirikari b'u Rwanda akomoka ino yaje kugerageza kuturwana aho yaje yari yageze muri za ntuza za Rwamagana yumva uko ino bimeze araza afite amasasu menshi ashobora no guseriva imbunda yashobora gukorana niyo haburugira yari yatwaye aranamwigisha bon uwo mwana yakomeje kurwana yari afite nyirarume wari mu gipolisi Nyamata noneho agenda ngo agiye kumureba bamwiciye aho ngaho rubi n'uwo nyirarume nawe bamwiciye aho ngaho ariko yaturwanyeho yari umututsi yari umututsi yemeje umututsi yaturwanyeho cyane ku itariki ya 10 kwa kane 1994 impunzi nyinshi Ntarama hari abantu benshi Ntarama batagiye kugana abandi bahungira ku Mugina hakurya ahangaha abo bageze ku Mugina mu bacu bagezeyo bahasanze burugumestre wari umututsi arwana kubari aho ngaho bageze aho baza kumufata baramutwara avuga ngo naze mu nama bageze aho rero akaga karaba ku batutsi bariyo n'abari baturutse ino icyo gihe barafashwe barakubitwa bamwe nibo bahungiye bagerageze guhungira i Kabgayi ariko abandi bapfuye nabi aho ngaho nabo bon hanyuma ku itariki ya 13 z'ukwa kane 1994 igitero nyamwinshi cyateye aha ngaha Ntarama kirimo umusirikari wari wararangije igihe witwa Sebuhindo ari uyobora aho tuhungira aho tugerageje kwihisha icyo gihe igitero nyamwinshi nyine abatutsi benshi bagiye ngo bagiye i Kigali kubaza icyo bazira baragiye bakuru uko bashobora bageze kuri leta yari abasirikari bati mu gihe bati tugiye i Kigali kubaza baragiye uko ari benshi nta n'umwe ahagarutse
abantu batatu gusa umwarimu witwa Iri Defense yariho witwa Iri Defense Munyaneza n'umukobwa ntibuka izina ryo hariye ku kibungo abandi bose bose barabishe barabishe urumva donc harokotse umwarimu Iri Defense Munyaneza n'umukobwa cumi na gatanu z'ukwa kane rero saa tatu igitero nyamwinshi hariye ku kiliziya ku kiliziya cumi na gatanu z'ukwa kane saa tatu igitero nyamwinshi mu kiliziya ya Ntarama intwaro bari bafite nta mpongano za grenade n'imbunda nyinshi urumva z'amoko menshi icyo gitero cyarimo abasirikari benshi nibo bashoboye kutunesha barasa tutwibwira ngo ni intobo abagore twari twari bose barakoze bari bakoraga uko bashoboye kose mu bitenge byabo bagashyiramo amabuye abandi natwe tugashaka icyo turwanishe rwose nta n'ibisongo n'icyo byose twageraga uko dushoboye ariko kuko hari hajemo abasirikari n'amabisi n'interahamwe zabo nyinshi zo kuri cumi n'eshanu nawe wari uri muri Ntarama cyangwa wari uri hehe nari mpari wari uri mu kiliziya nawe oya ntabwo nari mu kiliziya nari hari ku mashuri ariko twazaga kuko twese twahagaraga ku mashuri abandi bagaturukaho naho abanyambaraga nke bose ntibagumye mu kiliziya n'abakecuru amashuri wari uriho ni ayahe hariyo ku cyugaro hano cyugaro hari ahantu hari hubatse akagari niho twakoraga natwe ikirongo dutya tukarwana nazo ubwo bo bamanutse kuri ka kayira mwabonye baza basimbuka bambaye ibyera baje mu mabisi bayobowe na umusirikare witwa Kamaka barimo umusirikare wari waravuye mu gisirikare ari pansiyone Kamaka Sebuhindo Izaki abo ngabo ni abasirikari bayoboraga bakerekana aho turi ubuntuza Izaki ari muri gereza iririma Sebuhindo yarapfuye Urayineza yaje gufungwa afunguwe yerekana ibyobo barushyemo abantu hari Nyamata nimaze gutoroka aracika yaragiye yaratuye hariya ku kibungo cumi na gatanu z'ukwa kane mirongo icyenda na kane abatushitsi benshi bagiye Gitarama nanone ariko ni Kabgayi icyo cyarimo witwaga Minisitiri Pauline Nyiramasuhuko niwe waje ino akiyoboye n'amabisi hano mu Bugesera akiyoboye ubwo igitero cy'abajepe sinakubwira bari bambaye amakabutura yera n'amashati yera basimbuka imodoka niho twashiriye yera ni ukuvuga ngo amashati y'ibitare ibitare abababababa amahirwe bamwe twashoboye kurokoka ni amasaka twapfuye kubunda mu ndamo amasaka yari menshi ducamo abandi bakomeje umuhanda bose barafashwe ari imirambo gusa ari mu kiliziya sinakubwira nigeze kuva tuvuye ku rufunzo Kimiri nabo barushyemo abantu n'umukobwa wanjye umwana umwe yaragiye kumuroha aramubwira ati urege uti waretse gupfa ukuri bwicwe n'urundi umukobwa wanjye yarize n'umwavuka ahubwo ibyago wanjye umwana aza kuba ari bupfa aza kuba ari bupfa ubwo igitero cya Kimpiri bon amajepe sinakubwira igitero cya Kimpiri impiri Kimpiri hegereye akagera akanyaru hariya hasangaho bon niho rero baruhiye abantu bamwe bariroha nabo abandi baruhana n'interahamwe ahubwo ndabona amasaha ari kungendana amatariki ndaza gusubira inyuma nsobukure bitewe n'ukuntu umugoroba ugenze reka nkwegeze imbere ahantu hateye amatsiko wowe ku giti cyawe
warokokeye ibyo se wowe nino kimbajije nkibajwe na benshi barambwiye ati turakurebura umututsi wowe kandi ko wari mu baruganizaga ibitero ariko tsote warokokeye ni imana bitero by'abatutsi bihangana n'interahamwe bihangana n'izo interahamwe ntawe narushije kwihisha ntawe narushije kwiruka ni imana gusa twagiraga nka umufunzo noneho bagatema bajya kugira nk'uko iyo nsina ifirimbi yo kubacyura ikarekezi urufunguzo warwinjiyemo nawe warukwe narugiye mu ishuri nyinshi nari na mwene wacu kabuyi ndabona be twarazaga nijoro akaba ariho tugera hariya ku gashuri akaba ariho turara bugake mu museso tukayamuka twirukanka tujya mu rufunguzo wowe muzehe n'inkotanyi wowe n'inkotanyi byagenze bite ndakubwira uko zanjyanye aho ngaho nagiraho ngo nakubwira rwose zo zaraje haje umuntu ukomoka ino kuko mbere zaraje zije kudutwara turahakana dute bavuze ko batwica none baragira ngo babone uko batwica none twaje kuvanwamo n'uko tubonye umwe mu bana bavukaga ino noneho turazamuka nari kumwe n'umwarimu witwa Munyarwarama n'uwitwa umugabo witwa Garopolidi tumaze kwiyuhagira imbyiro zari zaratugize dutyo kuri amazi twarahindanye uwo Habarugira yari acumbitse ku ga santere hafi aho bita CND noneho arambwira ati wa Mariya mubere se waba ati bite atubigiye nti ni ugupfa no gupfa nanjye ndemeye ndagiye kandi bambwiye ko umuhungu wa Nzita yaje kandi yari yagiye mu nkotanyi mbati nibyo ni noneho twese ubwo bari hariya ku musozi witwa Ikayenzi noneho barahamagara bamwe baraza abandi barahamagara turagenda hari agahanda bari bicayeho uduheto twari dufite uducumu twese baratutwaka bati nimurorere nimugende tubakirire kuri kariyeri hariya kuri kariyeri hariya y'Inyamata hino y'Inyamata wowe muzehe n'inkotanyi wowe n'inkotanyi byagenze bite ndakubwira uko zanjyanye aho ngaho nagiraho ngo nakubwira rwose zo zaraje haje umuntu ukomoka ino kuko mbere zaraje zije kudutwara turahakana dute bavuze ko batwica none baragira ngo babone uko batwica none twaje kuvanwamo n'uko tubonye umwe mu bana bavukaga ino noneho turazamuka nari kumwe n'umwarimu witwa Munyarwarama n'uwitwa umugabo witwa Garopolidi tumaze kwiyuhagira imbyiro zari zaratugize dutyo kuri amazi twarahindanye uwo Habarugira yari acumbitse ku ga santere hafi aho bita CND noneho arambwira ati wa Mariya mubere se waba ati bite atubigiye nti ni ugupfa no gupfa nanjye ndemeye ndagiye kandi bambwiye ko umuhungu wa Nzita yaje kandi yari yagiye mu nkotanyi mbati nibyo ni noneho twese ubwo bari hariya ku musozi witwa Ikayenzi noneho barahamagara bamwe baraza abandi barahamagara turagenda hari agahanda bari bicayeho uduheto twari dufite uducumu twese baratutwaka bati nimurorere nimugende tubakirire kuri kariyeri hariya kuri kariyeri hariya y'Inyamata hino y'Inyamata mwahise mubyakira ntabwo bamwagize se benshi twarabamenye noneho bati nimugende mugere kuri kariyeri niho duhurira na uriya koroneri waturokoye ninde ni ndaze kumwibuka ndaze kumwibuka twebwe turokoka yego ibyishimo byari gitangaza niwe twarabonaga ahubwo tukasanga twabarya rwose nubwo rwose harimo abari bafite ubumuga bari baragize bate ariko bari bishimye bitangaje mwabonye zimeze gute seza zo zari zifite impuhwe icyo ni kimwe
eh bashaka batuvura bagira bate wasanga bafite impuhwe nabo nabo bari bafite impuhwe cyane eh bari abenshi kandi wa mugani babonaga abatutsi ku bandi babonye izo mfu nyinshi zagiye bagiye bapfa bari bababaye kuko baje nina ngaba babona iriya mirambo iriya mibiri hariya mu kiliziya ubwo ninjye babajije baramaje bati ni nk'abangahe gereranya ndabwira ni plutôt 5000 ariko bari barenze kuko abagiye boga mu rufunzo abagiye boga ku mihanda ntabwo bagira gukundu bangana nabundi nkwetanye zari zishimishwe no kutubona zibabajwe n'ibirema zabonaga aho ngaho aba kitse mitwe bameneke mitwe babona bakababara bagakora ibishoboka byose kugira ngo tubone uko tubaho inkotanyi na Kagame babyari baheke Imana yaduhaye kumubona agatuma nk'ubu ngubu dore twari na Kariyeba tutifuza kubona nabo ariko yadusubiye kugira umubano aturerera abana bariga murimo namwe mwarize n'amahirwe tugira kuri we abo bana bize baratureba bakamenya aho turi tubikesha nde Kagame bamwe mu bintu bitegeye kumpingana bamwe nka batafite akazi ka leta ibikorwa bakorera ntibigiye kumpingana baratunze barubakirwa reba ziriya mbabare z'abadamu n'abagore bubakiwe ariya amazi ameze kuriya imana ni ukumutura imana gusa n'abariya twumva ku maradiyo bagenda badukore bavuga bashaka kumutwambura no kugera kuriya imana yamutoye iriho ntabwo bazamushobora ni ukuri kw'imana abyara heke akomeza u rwanda akomeza umubano mu mahanga rwose sinabona ukuntu muvuga n'iby'imana namutura